murakaza neza kumenya ICTTV akakanya muri kumwe na Francis Nkosangwe reka rero tugendane tureba irindi somo ryoroshye kwiyandi rishyashya tujye kuri update zaba zirimo turebe se winjije amanota ya muri kamisi uri umwarimu uri umurezi uri umuyobozi w'ikigo winjije amanota cyangwa washyize amanota muri kamisi muri sisiteme ya kamisi ubasha kuyabona cyangwa ntubasha kuyabona ese warebye yenda ko amanota yose yabaye yagiyemo ni gute wareba cyangwa ni gute wahindura bakoreragaho tujye kureba rero akantu karimo wayishyize ku manota yenda urugero wari wabahaye utanze kwizi ukayishyira ku manota icumi ukaza gusanga yenda wibeshye yari ku manota yandi atari icumi yari ku munsi yayo cyangwa ni gute wayahindura cyangwa ari hejuru yayo ni gute wahindura aya manota wari bakoreyeho turaza kureba none nk'umunyeshuri wari wagize yenda akaba yari yakoze bakoze kwa manota ukayishyira muri sisiteme arwaye yenda atahari akaza gukora kwizi cyangwa akaza kumuha indi isuzuma medi uyashyira muti ni gute wayeditinga ni gute wayahindura nicyo tugiye kureba how to make the update on the maxi already saved in kamisi reka turebe amanota rero uko bayijyamo turambere turaza kwinjira muri sisiteme ya lo yacu kwinjira muri sisiteme turebe amanota twashyizemo ese nituri gute twashyizemo hari ayo dushaka gusibamo se hari ayo dushaka guhindura ibyo byose tugiye kubireba muri iyi tutoriyo tugiye kwinjira muri sisiteme tubanze turebe ngo kwinjiramo nyuma yo kwinjiramo muri sisiteme nyuma yo kwinjira muri sisiteme ya kamisi rero harimo utundunga hari assessment remedial hakaza n'iyi view uploaded iyo winjije amanota aho kugira ngo uze kugaruka no hirya uza hano handitse view uploaded assessment ukaba ariho ureba amanota yashyizemo ko hari turakikaho dutegereze network irihuta ok aya ni amanota y'amashuri cyangwa y'ibintu wakoze ushobora kuvuga ati rero harimo isomo ushobora kuyishaka hano ukavuga ati yenda nashakamo senior 3 yenda amanota yo mu ishuri runaka ukaza ukarurebamo cyangwa ukavuga ati ni senior 1 b dufate urugero turebe yenda amanota muri senior 1 b ahita aza yonyine andi akaba asigayemo tukaza tukavuga ati iyo twari twashyizemo yenda ni iyi ngiyi twashyizemo twayibeshyeho ntitubikubare kubibona ugakirikaho ku ishuri ugahita ubona noneho amanota y'ishuri ryawe urabona ko aya ngaya nashyizemo twashyize muri sisiteme ariko ntago ntari urabona ko aya nta kintu kiriho ese aho byakubayeho nko kwibeshya ukasivinga niko tubabyindura nibyo tugiye kureba icya mbere hano uraza urebe ngo nayo iri ku icumi nari narashyiramo ariko aha ngaha ku icumi nari kuri 20 nkaza hano nkakirikaho nkasiga gute nkayasibamo nkahita nandikamo wenda ko nari kuyibaza kuri 20 nyangiza ndakanda kuri inda kugira ngo mbyemeze maze kubyemeza rero tubona ko 20 yahise ajya already yani yari 10 uhita uhindura ayo bakuriye wahise aba 20 iki ni icya mbere kuri ibyo bageze noneho ngiye kureba kuri uyu mwana ushaka kumuhindura amanota uza kuri aka kanya kanumenyetso ugakirikaho hano ugahita uhindura ukandikamo wenda yari 12 sorry 12 nkanenda warangiza ukavuga ati impamvu yahinduye ni iki ugashyiraho impamvu yahinduye cyangwa ukandikamo ijambo iyo ari ryo ryose bavuge ngo igomba kuba niba ari karagita zingahe 5 wenda ukavuga ati ni cyangwa ukandikamo hano impamvu wenda ko yari yasubiyemo wenda ari umwana ati ni medio ugahita ukigana kuri sefi nibo dukonekite maxi rekwadi hano hamwe ngo ni rekwadi ok ugahita umwanda kuri inda inda kwizi kwizi ok nyamara kugira ngo kunoza ngashyiraho komenti ngahita nkiga hano kuri sefu urabona ko amanota ahita ajyamo hano kuri remedio ngahita nkeka ngo ni yese kuko namuhaye iki namushubishijemo yenda yari yakoze makeya hano nkakomeza gutyo niba narayashyizeho amanota gutya agenda ashyiraho n'impamvu utashyizeho impamvu hano ntabwo byemera ko ubasha gukomeza kuko impamvu igomba kuba ari amakarita ari hejuru ya 5 ni ubwo buryo tugenda twetingamo amanota
twari kwashyira muri system ya yacu twarangiza tukarekera ubu yabyisevinze n'uburyo wakoritinga amanota y'ishuri buri shuri umunyeshuri cyangwa niba uruza ari ishuri rimeze gutyo ari wibeshye ukabisiba ugahita ugira remove max kurisiba rero nta kindi ni ukuza no kuri iki remove max ukayakura ahita kubaza ariko password yiwe hano ukabanza ukayemeza nita nta password uzi ntabwo byakunda utazi password rwose ntabwo byakuba yasiba muri system y'umuntu naka ngo bikunde uhita ubona ko buriya ari amanota yari yashuri sinya 1B ya indi nari nabahaye ntayisibye yenda niba ashaka ko ndabona ko ishuri ryose nari nari nibeke nyandika ariko nyaho umunyeshuri umwe cyangwa ndashaka kwiditinga ni buriya uburyo wabikoramo kugira ngo uzajye ubasha kubona amanota yawe muri system ya kamisi urabona ko yagiye ya indi twari twashyizemo ntayirimo iriya niko yari imeze murakoze murakara mariya mukomeze kuvuga neza mwari kumwe na Francis twamuteye ko umuntu yeditinga amanota muri kamisi yari yashyizemo muri system ikaze mukarakaza neza mukomeze mukore share comment like mutwereke hari imbogamizi mutubwiye tangaha mudukorera na tuzafasha.